nuko ngira ngo riryo keneye n'iryo ngiryo niza kuvuga rimwe uranyogwa ndabizi ko ibyawe ni ryiza yego uyu mwana rero nibyo niwe waje usaba niwe waje unsabira umukobwa wanje Aline yego ngira ngo namubonye kandi wambwiye ko umaze guhije ariko umusore wawe yakurebeye Aline n'uyu niwe waje usaba wa munsi tuganira urambwira uti maze rero uzaze ugere mu rugo uri kumwe n'abantu mugendanye uzaniye umugeni yego rero aba bose ubona kwa gasita twaje tuguhekeye uyu mugoroba uyu mwanya rero nkabangira ngo nze kugushyikiriza umugeni wawe mwiza waje usaba n'umwana warezwe neza ufite umuco wabibonye ndetse urabibona n'ubuzima bwiza arabufite nuko nizere ko uzakomeza kubungabunga kugira ngo akomezanye itoto yego ikindi nakubwiye nyirasenge kandi ba nyirasenge barezwe neza nibo gusa niyo mpamvu ndaza kukubwira amagambo menshi harayo ndakubwira kuko ndabizi ko kwakongera murera neza mwagiye muturera ba nyirasenge neza mubwire ko nguhaye umwana mutoya yego uje mu bandi bana uzafatanye na ba nyirasenge mu murere mu mutoze ibyo atari yatozwa kubera imyaka ye soza sobukwe uyu niwe sobukwe cya gihe wabonaga abagabo b'abasita bazi wacu mu rugo babongera ni aba ngaba nibo basobukwe baje batubwira bati turifuza kuvuka muri uyu muryango natwe turabemerera kandi nawe urabihamya rero uyu munsi aba nibo basobukwe kabangira ngo bose umusaza yakwakiriye hasigaye ugubwe neza mu rugo rwo kwa hariho banyogosenge hariya bazagutoza umuco kandi uzagubwa neza mu rugo rwo kwa kongera harajya kure niwe mwana wa mugihe harimo kuza turakwakiriye kwa kongera mwana uze ko tuza baravuga ngo bara umwana ko nawe ugeze mu zabukuru usigaye ugenda ugera ku mutaru ugasukuma yego oye ntibikakugore uyu mwana ni waje nawe ni umugenda uzamuhamagare igihe cyose umutume igihe cyose mwana wawe uyu ni sobukwe uzamwubahe uzamwe uyu mwana nanjye mugwaye ku mugaragaro imbaga y'abantu bari ahangaha ubone ko turamwakiriye rwose twagasita amashyi menshi rwose murakoze cyane yego yego dukomereza aho ngaho wowe ni umusore mbyutse hari abana ba umusore mbyutse haba no gusangira yego bitambutse n'abasa nk'aho mbaye ndashima kandi nagabanye kabyara ujagishe iyi nzoga nta kindi yego niyo gushima uragahora ushima ijambo ryiza ijambo ryo kugaba ijambo ry'urukundo yego niyo gushima ijambo ryiza utuzanishye watugabira tumaze yanzara twatakaga kuva uyu munsi ndishimye cya kime cya mu gitondo kirangiye uyu munsi
sinkizindutse buri munsi nzazinduka no kuramutsa tuganire ariko igira urukundo gihe umuse kungabira ndarishimye reka abana bakuntwarize bageze mu kicaro cawe ukomeze yego isomeho yego yego urakoze cyane kandi baganire neza kongera gasita ya mugabiye You are my African queen The girl of Oh, Lord. Out of a million You stand as one The outstanding one I look into your eyes Girl, what I see is paradise Amashimenshi cyane Data Nabo ngo bafite impano bafite ishimwe bifuje gutaramana na mukuru wabo bamusezera mu rungano Reka nsabe hari indirimbo yanyu bambwiye ngo mufite umwanya no wanyu mugire vuba ko turacunguza uburyo umwete nimutinda ubu umwanya urabutambutse urungano wa Olivier na Aline umwanya no wanyu mu ndirimbo imwe kandi muramugize vuba karibu cyane Tempi, no. Kani guoku, mekona jeshi Mefa
purchasing, money making, gali taking, taking, gali racing, go for how, nipe malkia, stack ya shao, who's melody that I want, so you need your head, but you don't have a tiny jump head, so one, two, three, three, urabona ko urumziruko rwatashe ibirori nabwo rwarwizihiwe kuko tujye twemera yuko turi mu isi iteye imbere bano babwiye ngo babyine haya haya ntayo babyina ariko ibi nibyo bareba kandi nibyo bakunda rero nabyo ndizera ko kwa gahondo ko ntawe byagushije cyangwa kwa gasita ndese ahubwo nanjye nzaba bitangiye nuko kumfata nibaza gushiramo rimwe nanjye murabona mzinye ariko turagenda tuva mu bwiza tujya mu bundi rero data uranyemerera kugira ngo nongere mwanya ijambo ni ryawe ndasaba ituze ndagira ngo twanezerewe turava mu bwiza tujya mu bundi n'ibikunda turongera tubaho undi mwanya ariko munyemere dutuze cyane cyane abantu bari inyuma bari kuganira ngira ngo imuzamu ijwi ry'iyi mikoro numva ok murakoze nanone ndagira ngo nze gusaba abari kambere yego baze kudufasha amazimano aracahari yego reka dusabe ituze kugira ngo twumve data icyo ari kuganira nk'uko abyaramwe ituze twumve kongera icyo ari kuganira na gasita nari mvuze ngo turamwe twanafungura amazimana aracari yose kandi aracara yawe ntibategereje kuko dusamura nanone n'akayara twakwifuza ko ukozera ishira ahubwo ni ukuyimanura nanone sabe aho ngo baje bamfashe batuyobore badusangize batugaburire urakagira imana baradufasha mu ntugira ikibazo data arakoze kongera ngeyo data avuze rimwe numva kabiri reka rero muri uyu mwanya mwiza data asabye kugira ngo gasita ndetse nabo bagendanye kugira ngo abakire ku meza ariko muranyemerera Aline na Olivier kugira ngo baze kutubimburira ndabasaba kugira ngo bajye ijuru hamwe n'ababyeyi babo pare na marene bakomeze baze hano mu gikoni kugira ngo badufashe kwakira abandi bose ubwo baraba baduhaye n'uburenganzira kugira ngo n'abandi bose tuze kuza gusangira Aline na Olivier hano mu gikoni cyabo batetse kandi bahishije reka baze kugira ngo baze kuza kuduheza uburenganzira natwe hano mu rugo rwabo mu cyicaro kugira ngo tuze kuza gusangira DJ Aline reka musaba atere intambwe aze hano mu gikoni Don't fall in love with me,
Olivier na Aline bari hano mu gikoni aho batunganije ifunguro ryo kugira ngo baze kutwakira reka mbasabe bafate uwo mutsama hamwe n'uwo mwoko babashe gukata uwo mutsima sinzi nimba ari kahunga cyangwa urure cyangwa se ni DJ numa twaba congratulation kwa Olivier muna wa Aline ndetse n'abashiki ba Olivier barasigara badutunganyiriza umutsima reka mitesa wa Olivier na Aline ndetse na Fare na Marene bakomeze baze mu gikoni cyangwa se yakire Aline ndetse n'ababagaragiye muze twese kugira ngo Olivier ufashe ufate Aline mu kiganza umujyane ku meza kugira ngo ubashe gusangira ndetse na data na waraza kwegera gasita kugira ngo nabaze kumuyobora ku meza yamuteguriye baze gusangira bitch ejuru kugira ngo uze data akugeze agomba kukwakirira gasita nabo bicaranye bose ndetse na kongera mukuru nabo bicaranye mwanyemerera data akabagezaho agomba kubakirira irantebe yose kabisa iri kumwe na kongera muze dukomeze tuje aho data agomba kumwakirira murakoze cyane wakomeza kudusangiza ibyo byiza byo kwakambere Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. JDP, play Billy Ball, and Aline, some saxophone. How a happy day. Unajua siku kundi leo Hello baby Unajua siku yetu leo Unye merere rekasabe Aline na Urife Hamge na pare na marene baje juru Kuko Bamaze kugera mu cyicaro cyabo kandi bamaze kubona ifunguro Rekasabe Urife atwakiriye Aline Amwakire arebe Muri ibyo biryo biri aho ngaho arebica Aline akunda ariko ngiye kera nagiketse ano batarasoze abahagaze babanze basoze turabona guhagurutsa abandi ariko abari guseriva abantu mugerageze ku